asa mucyaro bari gutera n'amafaranga mugira ako wibagirwa vuba sha undi gukura nk'ibuko bitewe n'umujinya urimo kuntera kano kanya mbanzana nakubwira reka mbe namere sawe na bukuru wawe sa ubu ngubu niwe mbafitiye okay birashoboka ko ndimo ndagusobanura ibiri mbe neza sibyo ariko iyo naza kugira mushiki wanjye Fred niwe nyine niwe wamaye direction ya hano nabona ari kuvuza kuhamenya so nyine naenda ndamushimira ko watumye menya ahangaha umve ngo pe maze igihe nguhiga hano hose nazengurutse pangu ko yari harahepfo kugira ahangaha kugira ngo ngire hano mubone gusa uvuga zambona azambona ko yakwera iki kugenda aranga umuntu watayibwiye no ariko arabizi ko nyine ngenda no kubona ndakwishimira kandi n'umushiti wanjye turaziranye arambwira ati Chris ntacyo nakukora nk'ishiti yanjye nzana n'umukobwa atuye abakwipangu gutya nyine arambwira usibwe kuko urumva hari ikintu uzamutwara hari ikintu se mutwahiraho nta n'ikibazo cyayo okay ibyo tubyihoreye so nyine hari icyo nifuza kukubwira samutwe pe ibyo kuri wanyemerera basi sibyo ukangira imwe mu nshuti zawe tukibera inshuti tutari n'abaturanyi kubona guhora mubona gusa nk'iyo ariko tukaba inshuti sibyo uranzi se Kigali mubayeho nabi Kigali tubayeho neza ariko Kigali mubayeho nabi mu cyaro wirirwa gusakuza ngwe bakarabaye iki wirirwa urwana amazi nabanuze naba harya babakobwa hari haruguru kwa nuze nago mbibuka wirirwa urwana ngo nago munanga ngo iki ariko ngo usigaye uza ujugunye erego narakuze kera nari nyiri umwana hano ubibona warakoze ubu nawe rero ugiye kugenda I Kigali uhure n'agahungu kakongoze kagutera inda mara amezi 9 utwita umwana umugendana mu nda numara kumubyara umurera umwaka umwe wenda umute muri Brodire Kigali habaye heza nago bicenka kera n'abantu babaye beza muri weekend turasohoka murasohoka tukajya muri piscine njye nibyo bibashuka tugajya mu cyaro kajya ruguragiye inka urya amasombe nk'abandi ibijumba twotsa runongo tugiye tunotsa runongo mukagira inkuru muracyose runongo nka kera twotsa runongo umva noneje wundi ntabwo zino byatubayeho baratwicaye mu bijumba by'abandi muracyakunda ibijumba nka kera use muracyarya ibijumba we erega ni mu cyaro ni heza kurusha mu mujyi nakiza nabonye mu mujyi uzagenda ube mupe ubu musirimu nushaka uzagure n'indege nta kibazo Shase mbonye amagera. Yego. Wari watinze. Natinze ariko nyine nakubwiye ikintu byari byagenze niyo mpamvu. None se wanzaniye agake. Ako kanya ntaragira n'icyo mubwira urashaka guhita kamera. Yego. Niyo yagize amatsiko. Bari yo mpamvu ndabona ndashyize hano. Ntabwo ari ngombwa guhita. Shanyereka. Yewe kanze nyine nyereka nyine. Ahubwo nabona wicaye nta gutese ndashaka kugira gutya kuzagira ikiguturuka inyuma yego mara ndashaka kugira ngo ngiye kwicara gutya ngaho nyine nyereka kanze ndi gutera cyo mukanya nabuze nimero ya telefone yawe ngo nguhamagare na phone ngira use mucyaro bari gutera n'amafaranga mugira ako wibagirwa vuba sha undi gukura nk'ibuko ukuntu wajyaga birirwa wambaye inuze bipira ako kuntu uje wabaye umunyamujyi ukumbaza ngo mu cyaro bimeze bite iyo uba nawe wumva mu cyaro ari hawe mu mujyi ariho heza bari kuguma mu majyi kariterekere cyaro cyacu byarise mukanya nyine gahambira nyine mbabare nyine nayo nakutindije ariko nakubwiye nyine ukuntu ibintu byari bimeze watinze umwana mubi ntabwo nzabyongera sawa nakubabariye nanjye niyo mpamvu nahise ngira gutya ndavana reka nze nkuzanire nyine akantu kandi nyine ujya ukunda sibyo ngaho nyereka nyine ushaka guhita ukareba yego niko kanya yego byamugani nta n'impamvu yo gutinda mu ikona sibyo reka nze nkwereke ntabwo ari ngombwa harya ntabwo ushaka kugafura
Oya. Ntabwo ushaka kugafora? Fore. Ni biswi. Wabyishe. ariko nyine wabigize nyine ibintu bidasanzwe kandi birasanzwe, ni mu cyaro aho uvuye ni mu mujyi ibintu kandi ubuzima burahinduka. Nuko nari naje kubasuhuza. Ubu wavuye i Kigali tuje gusuhuza cyangwa uri kumva ko mu cyaro hameze? Ariko warakuze. Narakuze nanjye, Imana iba yabikoze. Okay, ndifuza kumenya kandi pe birushijeho. Muri make urashaka ko tuba inshuti utananze neza. Ibintu ndumva bigiye bitangaje. Ntabwo nzi neza urashaka ko tuba inshuti. Okay, reka ngire ikintu nkubwira sibyo. Urabona mu bintu byose buriya kugira ngo abantu bahore nyine babe inshuti. Nenge bikunze bashobora guhura wenda mu isoko, bahura muri bus, bahura wenda ku ishuri, bahurira mu kazi, urumva? Cyangwa bikunze kugira ngo burya umuntu yibake bond nyine undi bushuti. Nyine bigira bitangirira no guhura nyine tubona ibyo turimo turakora nona. Gusa ndakwinjiza please, ndifuza ko tuba inshuti pe. Ndabyifuza cyane kuko mu Kinyarwanda bagiye bavuga, urumva? Ngifuni bagara bushuti nakarenge, sibyo? Kandi ikindi bakavuga ngo iyo umuntu asaba bafite option ebyiri. Aba yemerewe wenda guhabwa cyangwa bakamwima. Ariko please ndifuza ko tuba inshuti. Ukina uburenganzira bwawe, ushobora kubyanga cyangwa se ukabyemera. Ariko ndagusabye pe, ndifuza ko tuba inshuti. Ariko mbanze uri narayiterese. Kubera iki? Umva amasomo uri kunira yose, ariko n'ubundi je nkuko nyine ushobora kuba nyine umvishe ushobora kumunzi. Kanze ngenda ndari gukorera ariko sibyo? Sawa. Kandi cyo mbere. Era no umuneke. Wow. Buriya sari kuba witonze no kuza ntabwo ushaka ko nguha cye ariko. Yego. Ako se wazanye. Ntabwo ushaka ko nguha cye uragira ngo ibintu bizaba ibibazo tuba. Oya. Kamanza gutunganyiriza neza. Ako bisa nkaho utigeze urya hari mu rugo. Sibyo? Oya nareshye. Wari ikijumba? Ngahakira. Nze nguhereze. Sibyo? Hako se nta ariko nta kibazo, ntugire ikibazo. Buryo rwose nanjye nagize gutya nanjye ndizanira. Kanguhereze uyu nguyu. Akubwiye no kuzajya inkinisha. Ako shuwaretse unarankubise. Noza. Ngahakira ntabwo ndi bugushuke. Nakaze karamaza abanereza nanjye nari nizaniye burya. Sibyo? Nizere ko wishimye. Ariko imineke iraryoshe. Imineke iraryoshye, iryo ndaguha undi. Sibyo? Ngira ngo mu rugo twari twataze ndabana reka nze mbikuremo. Nigo se? Mpamvu se waguze? Oya ntabwo. Ko numara nkubwira ngo amafaranga bari ikibazo. Yaba ari ikibazo. Ari ikibazo kabisa. Urumva kugira ngo uzapfe kubona amafaranga no kugura imineke n'ubu ryihenda. None se sheri kutagira amafaranga wowe uzansobokana. Oya nyine ari imyuga ndimo kwiga sibyo? Je ntabwo nkuzi. So ubushuti ntabwo nanze kubona bishiti yawe. Ariko nanjye ndashaka kumenya uwo muntu tugiye kuba inshuti ni muntu ki ameze ati. Okay, njyewe ndi hano icyo ushaka cyose wambaza nagusubiza, niteguye gusubiza ikintu cyose ushaka. Cyane ko ni amahirwe cyane ntabwo nzi ko twapfa guhura. So ndishimye kwanza, first of all ndishimye kuba nibura turi kumwe hano ndi kukureba. Barabyo ndi kubona ko wishimye. Okay, ushaka ko nishimye gute? Okay. Uranzi neza. Okay, hari gusa ikintu nagusaba cya mbere. Wambora ukambe niyo kaba kazina kawe kamwe konyine. Nta nubwo nzi izina ryawe. Ni ikintu nashaka ni ubundi. Ubwo nyine iyo myuga nyuma yaho ngaho nimara gufatisha umva nkabona ubumenyi nyine nzahita ntangira gukora. Umva hari ahantu heza. Umva ubasohokera nyine. Ariko jya urya. Jya urya imineke irimo hano nugira ikibazo. Yego. Sibyo? Makira guta. Ndakubwiye hereza mene. Yego ko. Urabona inzara mo kareka. Ntabwo wabikora. Z'umugongo. Nari bidutanga sibyo? Ndumva umujyi arakuryoheye. Umva umujyi wambanye umujyi. Ntukivugana cyane noneho kandi imbere y'uba gusakuza. Rero n'imyaka yose mazeyo. Maze imyaka myinshi. Iyo nguma mu cyaro nari kuba ameze gutya.
nyine ni byiza ni byiza. none se umwana wari ukiri mu nzira utarajya kuzana amazi? Nyine nari ngiyeyo nuko nari ngiyeyo. ako mwana nawe usigaye ukagera igihe waziye twabuze amazi Reka kuko wari nihute. ukiri mu nzira Reka shaka nihute. basi nawe wisubireho. Uyu ni mahoro se nanjye nkabona impamvu mwari yatunze muze nawe mwari muri kumwe mubizi ko nawe nakubuze ko nandi gushaka ni byiza ni meza. ese wagarutse mu cyaro ryari? ndagarutse ejo bundi. Sumana yanjye reka ko ejo ndi ngushakisha nakubuze. ese ko wabaye umuzungu ni Kigali se haguhinduye gutya? Rega Kigali ni heza. ya urambeshye nuko se nabyemera nsigaye numva bavuga ngo abantu mugera i Kigali ngo mugaca no mu byuma. Reka amabuno sinavuga ntabwo nshobora kubyemera umwana wanjye iki cyaro ndakivamo. uranzi nta nubwo uzi izina ryawe. none ubundi nicyo nashaka kumenya, nashaka kumenya ko uzi n'izina wanyumvisha nabi nakubwiye abantu iyo batangiye guhura gutya umwaka usaba ubushuti niko bitangira nyine ntabwo mvuze ko nkuzi ndabona murambeshya. n'isi uwo musore wakurangiye nta nubwo wamubwiye, waramurangiye gusa ese ubundi Fred ntabwo umuzi? mwumva gutya nyine ariko nawe ntabwo tuziranye birenze. ariko mubona gutya so njye ntabwo ntekereza ko ikosa ryaba ari irye. ubwo nimba wumva ko hari amakosa yaba ari ayanjye ngewe wagushatse nkaza kureba ko umushuti wanjye numva nta kosa afite, cyane ko ninjye yamutesheje umutwe akimara kumbwira ko akuzi nyine azi n'ahantu uba. ngusaba akantu kamwe konyine. agaki? wambara ukambira akazina kawe, ndagusabye wambara ukambira akazina kawe. akazina kanjye? ntacyo bitwaye, nitwa Kim. Twa Kim? Yego. ariko ubutaha ntuzajya gutereta iyo wanze umenye izina ry'uwo muntu ugiye gutereta. ntacyo bitwaye gusa ufite akazina keza.